aka kanya rero mureke dushime Imana yaturinze twese tukaba tugiye ku mwuka wayo, Imana ibishimire. Mureke mfate kano kanya nshimira abantu benshi baduteze amatwi. Ndashimira abantu benshi bajya banyandikira bakambwira ko ibiganiro byacu bibafasha, ndetse bakaba banishimira ko babasha gukomeza kumva Ivona TV. Ni ukuri Imana ibaha umugisha. Ikindi kandi Imana tuvuga kandi noneho Yesu dutegereje, ndabasabira kandi nanjye nisabira ubwo ari hafi kugaruka tuzabashe kuzamubona tudatsinzwe n'urubanza. Mbere yuko dutangira rero mureke tubanze dusenge. Ndagushima Yesu, ndaguhimbaje, gushimiye kuri Imana nziza, Imana yera, gushimiye kubw'aka kanya duhaye rero ngo nubane natwe, uyobore akanwa kanjye kandi ibyo ngiye kuvuga bizafasha n'abazabyumva, kandi uheze kirogoya zose z'umwa Satani ibyo nkwambarije mu izina rya Yesu, amen. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe uburyo ababyeyi benshi bari gutegurira abana babo kurwana intambara iheruka ariko mu buryo batazi. Nawe ushobora kuba uri umubyeyi ariko ntabwo ari ababyeyi gusa, nta nubwo ari n'abana gusa. Abantu benshi bari gutegura intambara iheruka, bari kuyitegura mu buryo batazi. Ushobora kuba uri mu ruhande rwa Satani cyangwa uri mu ruhande rwa Kristo. Mbese wowe unteze amatwi uri kwitegurira kurwana intambara iheruka mu buhe buryo? Mbese uri ku ruhe ruhande? Mureke muri aka kanya rero turebere hamwe isomo ryiza cyane riboneka mu Byahishuwe igice cya 21. Tugiye mu gitabo cy'Ibyahishuwe turebe igice cya 21. Dore ku murongo wa 7 haravuga ngo unesha azaragwa byose, nanjye nzaba Imana ye, nawe aba umwana wanjye. Dusubiremo Ibyahishuwe igice cya 21 dore ku murongo wa 7 haravuga ngo unesha azaragwa byose, nanjye nzaba Imana ye, nawe aba umwana wanjye. Murabizi ko kunesha, kugira ngo umuntu aneshe nuko aba yakoze urugamba. Kugira ngo umuntu aneshe nuko haba hari indwano cyangwa haba hari urugamba yarwanye maze akanesha. Ntabwo ushobora kunesha wafashe amaboko ukayapfumbata ngo uneshe. Ntushobora kunesha ushobora kuryama gusa ugasinzira ngo uneshe. Umuntu anesha igihe yagize ibyo agundagurana nabyo, igihe yarwanye n'ikintu runaka, noneho yarangije iyo ntambara, cyangwa igihe yahuye n'intambara, noneho yarangiza iyo ntambara akabona intsinzi, noneho bakamwita ko ari umuneshi. Tubonye ko Yesu avuze ngo hahirwa unesha. Tube ku murongo wa 7 ngo unesha azaragwa byose, nanjye nzaba Imana ye, nawe aba umwana wanjye. Ngunesha, unesha ninde rero? Mbese muntu nteze amatwi uri kurwana iyihe ntambara? Mbese uri gutegurira iyihe ntambara? Uri gutegura kuzahagarara mu ruhande rwa Kristo cyangwa uri gutegura kuzahagarara mu ruhande rwa Satani? Ababyeyi benshi nk'uko nabibabwiye, hari ababyeyi benshi bari gutegurira abana babo kurwana intambara iheruka, ariko ntabwo nabo bazi mu by'ukuri ko rimwe na rimwe bari kubategura uruhande rwa Satani. Mureke rero tugende turebe amagambo meza uyu munsi nabateganyirije. Ko iki gihe ushobora gutegura, ubundi umuntu ategura urugamba cyangwa ategura intambara azarwana nayo igihe atujije muri we, haba mu ntekerezo, haba mu by'umubiri, haba mu mirire. Icyo gihe umuntu agomba kwitegura kugira ngo abashe kurwana. Njya mbireba cyane nko ku basirikare. Abasirikare mu by'ukuri iyo bafite urugamba ntago bareka gukora imyitozo. Iyo badakoze imyitozo ntago bazabasha kurwana urugamba. Ntago baryama ngo basinzire ngo nibarangiza ngo bumve birahagije. Hari ibyo bagomba kurya, hari ibyo bagomba kunywa. Ntago bazanywa ibiyobyabwenge cyangwa ngo banywe inzoga nyinshi cyane kandi bazi neza ko zizabananiza umubiri bigatuma batsindwa ku rugamba. Ni kimwe n'abakristo muri rusange. Hari intambara tugomba kubanza, hari ibyo tugomba kubanza kwitegura, kuko hari intambara iheruka iri imbere ahangaha igiye kurwanwa. Mbese uri mu ruhe ruhande? Mbese ndi mu ruhe ruhande? Iyo ntambara rero ni mu buryo ni intambara y'uburyo bw'umwuka. Mu by'ukuri iyi ntambara irakomeye cyane, kuko birasaba ko habaho, njya nkunda akayunguruzo ushyiramo akayunguruzo
burya ushobora gushyiramo ibintu byinshi, imicanga myinshi mu ifu, ariko iyo ufashe akayunguruzo ukayungurura, imicanga isigara hejuru n'ifu ikajya hasi. Bishatse kuvuga ngo natwe bantu b'Imana ni ukuri turi mu mvange y'ibintu byinshi, ariko mu by'ukuri dukeneye Kristo ngo tubashe kuduha ubwenge, noneho tubashe kuyungurura ibyo tubasha gushyira mu bwonko bwacu. Turi mu isi abantu mu by'ukuri batari gutekereza iyo ntambara iheruka iri imbere ahangaha. Intambara iheruka iri imbere ahangaha irakomeye. Mbese uri mu ruhe ruhande? Mbese uri kwitoza? Mbese uri kwitegura, haba mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri? Mbese uri kwitegura iyo ntambara iheruka? Mbese mubyeyi uri gutegurira abana bawe kurwana intambara iheruka? Ndabyibuka kera nkiri mu ishuri, ndibuka tuzakora ikizamini cya leta, twararaga rimwe ntitwaryamaga, twararaga twiga, tukajya kubaza hirya no hino, ugasanga umuntu wenda uturusha wenda nka mate, kuko njye nize mate fizike, undusha mate nkagenda nkamwicara iruhande nkisobanura kino, undusha fizike nuko, undusha biology nuko, icyo ntumva nkajya gusobanuza kugira ngo mbashe kwitegura ikizamini cyari kigize gute, cyari imbere. Ariko ikintu kibabaje muri iki gihe, abakristo benshi ntabwo intambara iheruka bari kwiha agaciro. Abakristo benshi barasinziriye, abakristo benshi bari ntibindeba, abakristo benshi nta kintu bibabwiye, ababyeyi benshi nabo niko bimeze. Kandi intambara iri imbere ahangaha izasaba ko umuntu yariteguye, birasaba ko umuntu yaramaze kuyishyira mu bwonko bwe kugira ngo abashe kumenya strategy z'uburyo azarwana iyi ntambara. Mu by'ukuri rero ikintu ngamije kubabwira uyu munsi, tugiye kurebera hamwe uburyo amafilime y'urukozasoni ari gutuma abantu benshi, abakristo benshi batakaza igihe cyabo kugira ngo bategure intambara iri imbere. Ababyeyi benshi bari kwereka abana babo amafilime y'urukozasoni yuzuyemo ubupfumu. Babyeyi, ariko nk'iyo umwana wawe areba filime irimo ibintu by'ubupfumu, wenda birakaba bikugwiririye utabizi, ariko hari ababyeyi benshi babona abana babo bareba amafilime yuzuyemo ubupfumu, yuzuyemo ibintu by'ubumaji, bagatuza bakumva ni ibisanzwe. Mubyeyi, ndagira ngo nkubwire ngo wowe uri kureka umwana wawe akareba ibyo bintu, ndetse wanabimenye, menya ko uri kurema, uri kumutegurira intambara azarwana ejo natsindwa, cyangwa ejo bundi nubona intambara nigera ukabona ahagaze mu ruhande utifuje ko ajyamo, ntibizagutangaze kandi bizakubabaza. Gusa igitumye Imana itanga rino jambo ni ukugira ngo wongere wisuzume, wongere urebe, mbese abana banjye ndi kubategurira iyihe ntambara? Nako ndi kubategurira kuzarwana intambara iheruka? Mbese ni iyihe ntambara ndi kubategurira nk'uko maze kubibabwira? Ni iyihe? Mubyeyi, mukanguke, dukanguke. Mbese abana bareba ibiki koko muri televiziyo, mu ntuza, mu mafilime bareba? Babyeyi mukanguke. Nawe muntu nteze amatwi, nizihe filime ureba? Urareba filime z'ubupfumu ukumva ntacyo bitwaye. Ndabyibuka kera, ntabwo ari igihe gishize, hari igihe abantu barebaga amafilime y'aba Nigeria, kwa kundi ubu umupfumu ngo ahindura amazi undi akahindura ibindi bintu, kwa kundi afata umuntu ngo akamukuruza iki. Ibyo bintu urabireba mu by'ukuri? Mbese ibyo bintu nubireba urumva bigutegurira hehe? Nubyo ukajya kubona ukabona wa muntu wabirebye cyane, no kwizera Imana biramugora, ahora ashidikanya. Ugasanga uzi ko hari abakristo ubu ngubu bajya kuraguza. Wari ubizi? Hari abakristo benshi bajya kuraguza, hari abakristo benshi batakizera Imana by'ukuri. Kubera iki? Kubera ko intambara yabo, kubera ko mu by'ukuri intekerezo zabo bahora baziteguriza gushidikanya Imana, kubera ko ibyo bareba bahora babiteguriza gushidikanya Imana. Mbese intambara iheruka turi kwitegura kurwana ni intambara atari y'amasasu n'imbunda, hoya, ni intambara y'iby'umwuka. Mbese ubwonko bwawe uri kubushyiramo iki? Mubyeyi, uri gushyira umwana wawe mw'iki mu bwonko bwe buri gutuma ategura intambara iheruka? Murebe, hari filime za violence, filime z'imirwano. Ababyeyi bakabona abana babo bareba filime z'imirwano bakumva ntacyo bitwaye. Kandi murabizi cyane cyane, none ndikubwira abakristo muri rusange, ababyeyi basenga nibo ndi kubwira, cyetse ko n'abadasenga nabo ndaza kugera aho mbabwira. Niko babyeyi, kuko murabizi ko imbere aha hari intambara y'iby'umwuka tugomba kurwana. Murabona ko umwijima uri
kugenda wivanga n'umucyo. Birasaba ko dusaba Kristo akaduha amaso y'umwuka, tugafata akayunguruzo tukayungurura. None babyeyi muratujije, murabona abana banyu bareba intambara zirwana, bareba abantu barasa abandi, bareba abantu bica abandi, mukumva ntacyo bitwaye. Mbese uri gutegura umwana wawe kurwanira Kristo? Tekereza nawe wisubize. Mbese koko izo ntambara uri gutegura umwana wawe kurwana intambara ya Kristo? Tuzi ko Kristo ari neza, urukundo, kubabarira, kwihangana. Ariko filime z'ubu ngubu zuzuyemo imirwano, filime itarimo umurwano, filime itarimo ubupfumu, filime itarimo ubumaji, ntabwo ibiryoshye, ntabwo abana benshi bazikunda. Kubera iki? Ababyeyi bararetse abana bakunda ibyo ngibyo. Kubera iki? Ibibazengurutse nibyo birimo. None se ba Kristo turi gutegurira abana bacu kurwana intambara iheruka? Mbese we muntu unyumva, iyo uri kureba filime ukareba ibyo by'amaji, ibyo bintu uri gushyira mu bwonko bwawe, mbese uri kwitegura intambara iheruka? Mbese intambara ya Kristo uzaba uri mu ruhande rwa Kristo cyangwa uzaba uri mu ruhande rwa Satani? Gusa nyine ikingamije kubabwira ni ukugira ngo umenye ko haba ibyo ureba, haba ibyo wumva, haba ibyo uvuga, ni uko nawe ubwawe numara kwisuzuma ubwo uramenya aho uri kwitegurira kuzarwanirira. Ariko niba ushaka kurwanirira Kristo, tangira witoze nk'abakristo, tangira urwane intambara nziza yo kwizera. Umugaragu Pawulo yaravuze ati narwanye intambara nziza yo kwizera, ngo igisigaye ngo mpike ikamba ry'ubugingo. Iyo ntambara nziza yo kwizera yarwanye, yabwirije ubutumwa, yakishije abantu benshi, yahoranaga na Kristo, yavugananaga nawe, yagiraga igihe cyo gusenga, yasabanaga nawe. Ariko kuri iki gihe ntabwo ariko abakristo benshi babikora. Iki gihe hari amafilime y'ubusambanyi yuzuye ubuhehesi, yuzuye ubusambanyi, yuzuye ibintu bitabaho bya romantike bitabaho. Ugasanga abantu bataye nk'amasaha 2 cyangwa 3 bari kubireba. Hari amaserubuyaje noneho. Rero ikintu kitumye mvuga aya magambo, impamvu nkoze kino kiganiro, ni ukubera ko kuri iki gihe hari amafilime menshi yuzuyemo ibitutsi. Ifilime itarimo ibitutsi, yaba hari n'izitwa iz'Imana noneho zuzuyemo n'ibitutsi. None se sinzi uko ndi bubasobanura, ariko ndagira ngo mbabwire ngo mbese turi gutegura iyihe ntambara? Mbese urategurira intambara yihe? Uzahagarara mu ruhande rwa Kristo cyangwa uzahagarara mu ruhande rwa Satani? Nyaboneka mube maso, kuko Kristo ari bugufi cyane. Yesu araje, kandi Yesu azasanga abantu biteguye, ntabwo azasanga abantu bajegajega. Mbese uri kwitegura kuzarwanira Kristo? Mbese uri kwitegurira iyihe ntambara? Kuko hari ababyeyi benshi rimwe na rimwe wenda bataba babizi bakabikurana mu bujiji. Ariko ndagira ngo mbwire ababyeyi ngo mukanguke, reba ibyo umwana wawe areba. Wituma areba filime za violence, wituma areba filime zuzuye ubusambanyi, wituma areba filime zuzuye ubumaji n'ubupfumu. Kuko Imana yacu ntabwo bikunda, kuko ibyo ngibyo areba nibyo azaba ejo. Nawe muntu uri kubireba ushobora kumva ko ubu ngubu ntacyo bitwaye, ukumva nta kintu bigutwaye, ariko ndagira ngo ubwire ko bizakugiraho ingaruka. Bizakugiraho ingaruka uyu munsi cyangwa ejo, bizakugiraho ingaruka. Niyo mpamvu ibyo ureba nibyo bigenda biforoma ubwonko bwawe n'intekerezo zawe. None se mwene data, uri kwitegura intambara ya Kristo? Mbese koko uwabaye maso koko wasubiza nka Pawulo? Mundebere ko iki gihe umwana ko iki gihe asigaye afata igiti agakubita mugenzi we, kuko yabonye muri filime kurwana nta kintu bitwaye. Yangiza agakubita mugenzi w'ikofa kumva ntacyo bitwaye. Yangiza ubu kw'iki gihe abana basigaye bica ababyeyi. Hari abana ujya kuvuga ngo yarashe kanaka. Ibintu ni ibintu musanzwe muzi mwumva mu makuru. Kubera iki? Kubera bya bindi yabonye akabona muri filime ni nta kintu bitwaye. Niyo mpamvu ubugome bwagwiriye ku isi. Kubera iki? Babibonye mu mafilime cyangwa babibonye muri ibyo bintu mu makartuni, abana bareba bakumva nta kintu bitwaye, ibintu by'ubumaji. Babyeyi mureke tube maso, kuko Yesu wacu ari bugufi cyane. Kandi iyi ntambara iheruka izarwana n'abantu bayitoje, haba mu ntekerezo, haba mu mirire, haba mu kintu icyo ari cyo cyose bayitoje. Mwene data, uri kwitoza kurwana gute? Uri kwitoza kurwana gute? Kuko Kristo wacu ari bugufiya. Nyaboneka mwitoze kuko Yesu ari bugufiya. Reba mu byo ureba, reba mu byo wumva. Mbese uri kwitoza, uri kureba bintu ki? Ntabwo ndi bwizimbe magambo uyu munsi, ibyo niryo jambo Imana yampaye kugira ngo mbabwire. Mbese intambara tugiye kurwanira imbere uri kwitoza gute? Mbese urabyuka ugasenga? Mureke tubyuke kare dusenge, mureke twige ijambo ry'Imana, mureke two kureba ibintu biri vyora.
aho kugira ngo urebe ibyo bintu biri viyora, usome ibitabo byuzuyemo ubupfumu, byuzuyemo ubuhehesi, byuzuyemo ibintu bitari byiza, wabyihora ukajya muri natire ukareba ibyo Imana yaremye, ugasengera mu mutima wawe. Nyabuneka mwikanduza ubwonko bwanyu, kuko Yesu yaravuze ngo ntimuzi ko ndi muri insengero z'umwuka. Niba turi insengero za Kristo, muri insengero za Kristo, niba turi insengero za Kristo, mu by'ukuri twagakwiye gushyiramo ibyo byose tubonye. None se kambabazi, murabibona ko iyo uriye ibintu ibyo ari byo byose ubonye, umubiri ugera aho ngaho ukarwara, ukananirwa. None muratekereza ko ubwonko ibintu byose tubonye dushyiramo, ibintu byose tubonye dushyiramo, ibintu byose tubonye dushyiramo, ibintu byose tubonye dushyiramo, muratekereza ko tuzabasha kugira gute kurwanya intambara ya Kristo? Ni ikintu cyantangaje iyo perezida cyangwa Kagame ari nko hantu muri sale runaka, amatelefoni barayafunga, abantu bavuga uko bibone ntabwo bibaho, ntawe useka uko abonye, ntawe wicara uko abonye, ntawe uvugira igihe ashakira uko abonye. Hari umwitegura abantu bakora, hari mbega ubwitonzi abantu baba bafite. Ariko ikintu kibabaje, Imana yaremye umuntu, Imana yaturemye, Imana idukunda, Imana itwitaho uko bukeye n'uko bwije, Imana iduha umwuka. Abantu uko iki gihe nta kintu bibabwiye, kandi iki ni cyane ku bakristo, ku bantu bazi Imana. Ibintu byose bararoha mu bwonko, ibintu byose bararoha mu bwonko. Nyabuneka abantu b'Imana, niba umwana w'umuntu ubasha kumuha icyubahiro, ari umwana w'umuntu upfa, nawe uhumeka nk'umwuka uhumeka, mbese Imana yacu bite? Tuyiha icyubahiro kiyikwiriye. Imana itugirire neza. Gusa ikintu nje kukubwira, nyabuneka dukanguke, twitoze kurwana intambara nziza, kuko Kristo wacu ari bugufi cyane. Intambara iri imbere ahangaha irakaze, irasaba abantu bazaba baritoje by'ukuri. Reka nkubwire, ntabwo uzabyuka mu gitondo ngo ujye kurwana ngo ubashe gutsinda, ngo uhane na wa muntu witoje imyaka n'imyaka yirinda mu gato na kanini ngo muzabashe kuzatsinda. Hoya, ntabwo muzatsinda kimwe. Ubirebe nawe ku ishuri, cyangwa ubirebe iyo ugiye gukora interview ushaka akazi, urebe no mu kazi. Umuntu we uzarebe experience, bavuga ngo experience cyangwa umuntu ufite ubunyamwuga, sinzi uko bivuge, ahabwa agaciro cyane kuko ibyo akora ababizi. Dufate nk'umuntu ufite ubunyamwuga runaka, inaha ho muri Canada ho barabasha no kumuhereza, hari igrade bamuha, ashaka no kujya muri university akabasha kuba yakomeza ishuri, atari uko afite diplome zihagije zihanitse. Hoya, kubera ko afite ubunyamwuga cyangwa afite experience. Bantu b'Imana, no muri Kristo niko bimeze. Ntabwo uko kuntu turi kwanduza ubwonko bwacu, uri kureba filime z'abasambanyi, uri kureba filime z'abantu b'abamaji, uri kureba filime z'abantu barwana, uri kureba filime z'abantu huzuyemo ibitutsi, ngo umbwire ko noneho no mu ntambara ya Kristo iri imbere uzayirwana ngo utsinde. Ntibishoboka. Niyo mpamvu uzajya kubona ukabona umuntu aratukanye. Rega ngo hari umuntu wigeze kubwiriza igitekerezo ngiye kubaha namwe cyaramfashije cyane. Yavuze ukuntu ngo hari imbwa ngo bazishyira ahantu, ntabwo nyibuka neza ariko ngiye kubabwira ibyo nibuka. Noneho ngo umugabo azicisha inzara, yafashe imbwa icyiciro kimwe azicisha inzara, izindi arazigaburira zirarya zirahaga. Noneho ngo arangije ngo afata za mbwa zicishijwe n'inzara, afata na za zindi zariye zimeze neza, ngo araziha ngo zirwane. Ngo noneho za zindi zaryaga neza ziratsinda. Aravuga ngo icyo ugaburira nicyo kinesha. Eka mbabwire bene data, icyo ugaburira nicyo kinesha. Nugaburira ubwonko bwawe gutukana, uzajya kubona mu nyuma y'imyaka 5 nawe ubaye umutukanyi, uratukana. Ikintu kimbabaza n'uburyo amafilime yose ibyo numva iki hahuzemo ibitutsi. Iyo umuntu atakoze filime yitirimo ibitutsi yumva nta kintu, ntabwo iryoha. Iyo hatarimo ibyo busambanyi cyangwa ibyo by'imirwano ntabwo biryoha. Ariko ibyo byose byangiza ubwonko bwacu, ibyo byose byangiza ubwonko bw'abana bacu. Bene data rero, icyo nje kubabwira, mureke twitoze intambara ya Kristo, tuyitoze kuzayirwana, twirinda mu gato na kanini, kuko icyo ugaburiye nicyo kinesha. Icyo turi kugaburira muri iyi minsi nicyo kizanesha ejo. Ubwo Kristo azaba ahagurutse ku ntebe y'imbabazi, ntabwo ari bwo tuzatangira gushakisha hirya no hino. Ubu ngubu nibwo ufite akanya, ari niyo mahirwe ufite mwene data.
yakoreshe nanjye nyakoreshe kugira ngo tuzabashe guhagarara mu ruhande rwa Yesu. Kandi Yesu nk'uko yabivuze ngo unesha azahabwa byose, ngo kandi ngo nzaba Imana ye, ngo nawe mu mwana wanjye. Icyo nicyo Yesu atwifuriza. Kunesha rero ni uko tugomba kurwana intambara ya buri munsi kandi twitegurira no kurwana intambara ya Kristo iri imbere. Nyabuneka ntabwo ndi bwizingwe mu magambo, kuko ubutumwa nashatse gutambutsa ndizera hari wowe buri bufashe. Kandi Imana iduhane umugisha. Reka dusenge. Ndagushima Yesu, ndaguhimbaje, gushimiye kano kanya uduhaye, gushimiye kuri Imana yera kandi Imana ikiranuka. Shimirwa kubw'aya magambo, kandi Nyagasani afashe umuntu wese uyumvise ibyo nkwambarije mu izina rya Yesu. Amen. Yesu.